Paruwasi Nemba yashinzwe ku itariki ya 12 z'ukwa 10 1938. Niyo paruwasi ngari kurusha izindi muri Diyosezi ya Ruhengeri. Iherereye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa diyosezi. Yaragijwe Bikira Mariya, umubyeyi w'ububabare burindwi. Abapadiri b'Abarazarisite hamwe n'abapadiri bwite ba diyosezi nibo bahakorera ubutumwa. Iyi paruwasi irangwa n'imikoranire myiza y'abapadiri n'abakristu. Abakristu hano bari benshi. Dushobora gutegereza hari nka 52,000. Abantu bose bari hafi 100, 100,000. Paruwasi kubera ko ari nini, ifite amasantarali 10 kandi dufite imiryango remezo ya 654. Ndishimiye cyane gukora hano muri iyi paruwasi aho ndabona abakristu beza. Abapadiri bo muri Esipanye nibo batangiye gukorera ubutumwa bwabo muri paruwasi ya Nemba. Ngo bakundaga guhura n'abakristu n'abigishwa, bikabafasha mu butumwa bwabo no kumenya umuco nyarwanda. Abaesipanyoli bari hano bari bakoraga ubutumwa neza, bagahura n'abakristu muri rusange, ndetse cyane cyane mu iyobokamana bakundaga kujya kwigisha kategori mu mibyizi, ndetse bakajya guhura n'abigishwa kenshi mu masantarari yabo. Noneho umunsi umwe bakajya muri santarari, hanyuma bakararayo, bakirirwayo undi munsi, bakamarayo iminsi 3 bitewe n'igihe bafite. Uko byari bimeze icyo gihe, nta Kinyarwanda bari bazi, ariko buhoro buhoro uko bagiye bamenyera umuco wacu w'Abanyarwanda, niko barushijeho kumenya Ikinyarwanda, bakanakivuga neza ndetse bakacyandika. Paruwasi ya Nemba yazanye ijambo ry'Imana muri aka gace, rinafasha guhindura imico imwe n'imwe itari myiza. Mbere baratemanaga, bicana no kwicana. Abapadiri barabigisha, barajijukirwa, ntibongera kwica abantu, ntibongera kugirana n'umujinya, bariga, barabatizwa. Abapadiri bakomokaga muri Esipanye bakoreye ubutumwa bwabo mu ntangiriro za paruwasi ya Nemba, ngo bitega ku majyambere ya roho n'ay'umubiri. Mu bikorwa by'ingenzi bazanye muri aka gace harimo n'ibitaro bya Nemba. Kubihashyira byabaye ubutabazi ku baturage bo muri aka karere. Abaturage ba hano ntibagiraga ivuriro rigaragara. Bari bafite akantu k'akadisipanseri gatoya kari hari i Murambi ku karere, kitwaga dispensaire de Murambi, karere ka Gakenke, kakajya gasurwa n'abantu bavaga mu Ruhengeri, abaganga bo muri Mission Médicale Française, rimwe mu cyumweru. Hakaba n'abakozi bakeya, kadahagije, kadashobora guseriva abaturage bose b'inaha. Noneho abapadiri baza kugira impuhwe z'uko buri munsi, hafi ya buri munsi, ababyeyi bazanwaga hano baje kubatakira ko ababyeyi bananiwe kubyara neza, ko ari ngombwa ko babajyana mu bitaro bikuru bya Ruhengeri. Nibo bari bafite imodoka bonyine muri kano gace, bagafata initiative yo kubajyanayo muri iryo joro. Padiri ntaryame, yagera hano mu gitondo akaza ufite n'imirimo yagomba gukora yapanze, biramugora. Niho bafashe rero icyemezo cyiza dushima n'uyu munsi cyo kujya muri Espagne gusaba inkunga muri Medicus Mundi Navarra. Aho ngaho aho bavuka barabemerera, inkunga iratangwa, diyosezi ibigiramo uruhare kuko yagomba gukurikirana iyo mirimo. None ibitaro bya Nemba bibona gutangira.